umuntu araza agaturuka iyo za Ruhengeri akaza kuri Shidigi muri Kigali yarangiza akaza agasanga umuntu yifite inzu ze atu afite abantu bamukodeshereza yarangiza akavuga ngo hey ngo ri ngo tutaravera kire tandoye novo ngo mvuka Imana ivuganye nanje ngo nutamperaza umuryango umwe ngo muri iki gipangu cyawe ngo Imana irambiye ngo ushyizemo umweyo ngo bapanga bose ngo baragiye kumbe amafaranga afite kwishura inzu akeneye kuba mu nzu y'ubuntu ibyo nibyo duhaze niyo mpamvu nkubwira ngo ribiri kunkorera ibintu byiza muri no minsi ase byo bintu umukozi w'Imana yarabivugaga yarabikoraga umva ye urumva ndi kuvuga ibintu ntazi nyine muri make urumva nje ndi kuvuga ibintu ntazi ushobora kuba bizi ariko bitandukanye nibyo uri kuvuga ibintu ndi kukubwira byose ibintu ndi kukubwira byose n'ukuri kuzuye muri bano biyita abakozi b'Imana biri kubaho abakozi b'Imana bari kwishura inzu muri Kigali bace araza ngo ngiye kugusengera ngo barakuroze ngo rero mpamvu iyo ndaba ingana gutyo kandi wenda n'Imana yakwitereho izo nyama yego ngo he ngo nurushwima ngo barukuroze ngo senga Imana ngo bigende bityo afungiwe muri gereza irimo abandi bantu cyangwa afungiwe mu bitaro by'ababana n'ubuga mumuga bwo mu mutwe oya ashobora kuba ubundi gufungwa biratandukanye ashobora kuba afungiwe muri gereza bisanzwe cyangwa se akaba afungiwe mu kigo cyababana n'ubumuga bwo mu mutwe ibyo se birashoboka gute none se kwa n'ubundi se ubona ari muzi bakaba bamufashe nk'umusazi se none se ubundi se umusazi nyine umuntu utari umusazi ni ubutaka bw'ubugande bwanyweye amaraso ya Pastor Theogene basi se n'urushije ngo mvuge ngo yarayanyunguse wenda da turabizi ko twese Pastor Theogene yakoze impanuka yego byanze bikunze niba amaraso yaranavuye yaba yaraviriye ku butaka bwo hasi sibyo keretse niba ari urushishi cyangwa se ari isazi ayo maraso akaba yari ari gase ku butaka cyangwa se akaba yarabaye ikimonyo mu buryo bw'abadayimoni be akaba yari ari umurambo we basa ari mwirimbi Oh yes reka nongera ngo ikaza dukurikiranye kuri Nina Tata TV muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwa kazamura igishowe cya Rwanda rwose kamutondo za sana mugoroba samatera gakaga cyagasamba wundi cyari kuri Nina Tata TV rebere byinshi byiza tuba twa gutegura umwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gitonda gusaba kuri subscribe n'imitsare wayikora ndetse nawe wayikoza na kunyanga usaba cyane kwicara ngo ibiganiro byacu kunyanga bigende bigera mu mpande zigiye zitandukanye sirika nange mpereza ikaza abantu badukurikiranye bari ku migabane igiye itandukanye bari muri America Asia Uburayi Afrika ndetse na Australia abari mu bihugu by'ubuturanye Uganda Burundi Congo Kenya Tanzania ndetse n'ahandi abari mu bihugu uturanye Burundi aha ndetse n'abari hano imbere mu gihugu abari mu majyepfo majyaruguru y'urasirazo uburengerazuba ndetse n'ahandi tukamabwira ko muri inshuti zacu kandi zagadasohoka urwego mutugejejeho ndetse n'urukundo mugenda mutugaragariza umunsi ku munsi ntago tuzahwema kuri bagaragariza ndetse natwe mwabantu mwe nakiriye umukobwa mwiza useka amasara gaseseka navuga ko ari umwe mu bakobwa bafite inyinya nziza hano mu Rwanda ariko undi muntu ugibona mushobora kuba museka kimwe hano mu Rwanda ninde Juno kizigenza kubera ko mufite amashinya mwese ahubwo ngiye njya mbona wenda gusa na Ariel Ways niyongera guseka nzareba niyongera guseka uzareba ndagira ngo nyine wongerejwe nk'umujene ehe niyongera guseka nyine Ariel Ways ehe uzareba so nguhaye ikaze hano kuri Nina Tata TV ndabizi neza ko ari ubwa mbere duteranya nawe cyangwa se ari ubwa mbere tugiye kuganira nawe ntabwo ndi mushino nyine muri make uri mushya nyine ino wivuga ngo uri mushitsi ahanga mushino muri kino gisagara cyanyu ahanga uri mushya yego bimeze bite amakuru yawe uri muntu ki ukundi kiwanje ndimo ndagenda uri mura urahubuka ndimo ndahubuka yego mwana ara majya bavuga ngo dore ndimo ndagira ndimo ndabura umwuka Yewe gawe. Eh. Ubundi byandi bya byange rera aho niho mbacha. Aho ngo ntago ncaka ko tugirayo. Ngushamo indani nyine. Eh, aho ntago ncaka ko tugirayo, ntago ncaka ko tujyayo kabisa. Ariko nyanga. Eh. Eh. Bani mo ngenda numva mukuntu muri no minsi nkwiyumva mukuntu. Ngewe se. Ubundi ugira she. Hari umuntu wari akubwira ko agukunda? Ngewe se. Eh. Nta muntu urambwira ko nkunda ariko ndamukeneye. Nanjye arukuntu ndi kugenda nkwiyumvamo muri no minsi rero. Ngo se wa giriye riko se sha. Wabona mva mu kintu bita ikintu bita ubu. Ba pasta no heri mbabaranye. Ba pasta no heri na turaza kumugeraho. Aha. Ariko ugize yere ko waritambutse kame mu bungo. Yo nibye yumviyo. Ah musingo. Eh. Urumva. Eh. Nako. Eh. Hari ukuntu se uri kuryama ukabona umuntu witwa Nyashya kuri ruhande akwiyegereza n'iki n'iki vuga ngo uh-huh. Niyo
umpamagaye kuri gahunda z'akazi maybe ko naba ndara numva record yawe sure ariko sorry ntago biri ngombwa ko tubivuga mu kiganiro aha turaza kugira camera turaza kubiganira turagira inbox ariko ntiwiyirye by the way nashimije ikintu cyane rishema numva ndamutse mfite umukobwa mwiza nkawe nkundana nawe ibyo kurya ibyo kunywa ibyo byose nabishyira ku ruhande uko uri kumwe n'umuntu mwiza nkawe ntanzana n'inyota waje ariko se koko ndi mwiza uri mwiza yes. uri mwiza birenze ahubwo birenze no kuba uri mwiza uri mwiza cyane nanjye ndabizi nawe urabizi so ngo ikaze ndagira ngo tugire ibintu tuganiraho kimwe cyangwa se bibiri mu minsi yashize hari umupapa reka mwite umupapa kuko maybe kare umupapa sibyo yaraje yivuga ibigwi ikoza mu majyepfo ikoza mu majyaruguru ikoza mu isi yose ababwira ikimuzanye bamwe bati uyu muntu ni umusazi bamwe bati uyu muntu aravuga ukuri mu gihe bakiri muri ibyo ngibyo ari ibi bigize utya ibimuteye wakajwiga saribu nayo nsigaye nyera muri no minsi ibwo nayo iri kugenda inkorera imiti muri no minsi kabisa nimba yitwa pasteur nimba ari prophète Emmanuel wari waje aravuga ngo yanyweye amaraso y'inzahuke harahano rero akoze icyo kiganiro uvuga kuri umuntu munaziranye ari umuntu munasangira agahiye ngo yinywera ngo nimba ari no sinzi kuri muzita nimba ari jiribisi na nibyumba so nagira ngo rero nyuma yaho uriya muntu afungiwe natwe duhereza ubwino hano hantu Free na Teta TV asura muntu mwari muziranye cyangwa bira bintu wa wavugaga wenda wari kinaga ni bya bintu byo kugiranga abantu batwike niki niki urabizi nago njya nikina yego kandi mbaye nkeneye no kwikina ntago nakikina ku musore mu binkuriye first of all areferari kugira ngo wenda mwe ntago yego urabibona ndi mwiza ntago ubwiza bwanje ntago nabutesha agaciro njya kuvuga yes mugabo mbwa Emmanuel ntago nimwita pasteur ni mugabo mbwa Emmanuel ko nubundi ese kucyishyira hako kantu ka mugabo mbwa ni umugabo w'imbwa yihangane nago ntukanye uko bitemewe ariko ni mugabo mbwa ubwo mba nanze kuvuga ngo ni imbwa nyine kuko tutakemewe ariko si mugabo mbwa nkuri ya kweri umugabo ufata mugenzi wakamuvuga amagambo nkariya azi neza ko yipfiriye yigende atazanaga abashaka gukora iki yego njewe rero hano hantu kuri na Teta TV ndagira ngo duhereze ubwino si uriya muntu muraziranye cyangwa ni bya bindi nyine ubundi rero nta muryango ubundi ujya wanga ikigoryi iyo ikigoryi ari ikigoryi uraga mukabyemera ko ari ikigoryi ntago nahakana ngo simuzi kubera ubugoryi yakoze ndamuzi pe cyane ntikibabaje nibyo byo kuvuga ngo ikuzimu mani ni umuntu wambara imyenda iraho iri hasi nta mwenda muzima agira nta kostime ihenze agira ngira ngo muranamubona ariko njye ntungurwa no kwifata akavuga ngo yagiye ikuzimu yagiye ikuzimu nta na etaje atunze kwa rubangura ngo yagiye ikuzimu yagiye ikuzimu wabinzira ndakubagwa ngo yagiye ikuzimu yagiye wabo sura haje wagiye tuzase ntituganira erega aho tunywera turanavuga yaho munywera muranavuga ariko se ku buryo umuntu yaza kubwira ngo ngiye mu rugo umuntu arakuganiriza none se ubukojo heza ari kubaka iwabo none se ntabwo ubizi ko ejo heza ari kubaka ari kubakira iwabo ntabwo narimbize ubwo ni uko mutaganira rero nawe ngiye turaganira ubwo rero iyo uganira n'umuntu hari ibyo akubwira yego ati sha mwana buriya nubwo ubona gutya ndimo ndanywino no burisi cyangwa se agapeti y'imitsinga ndego ngo yikundiraga no rubisi ngo nana ntuze erega ubundi abakene bose banywa ziriya nzoga z'ibyuma kugira basinde vuba kuko ntago waba uri umukene nk'uriya mugabo ngo ubashe kwigurira peti y'imitsinga buriya peti y'imitsinga uyu nguyu usinda utinze ntago wagurira umukobwa henikeni ubwo ndi kuvuga utuyoga duciriritse nyine nk'abantu bari mu rwego rwa mugabo mbwa Emmanuel ubwo rero yanywe no burisi asinda vuba bigatuma ajya no kuvuga ubwo bugoryi bwose ubundi ubu ngubu wamusanga muri gereza akamukoresha ikiganiro nibwo yabasha kumenya mugabo mbwa ni muntu ki nyagasani njyewe uraryamye uricaye urarose wumva ko ugomba kuba nyashya mu masegonda abiri abiya ufashe umwanya uragiye uratekereje noneho ubugoryi yakoze gusumba ibindi nta nubwo yatekereje ku bantu bazima bahagaze yagiye gutekereza ajya guhiga amaronko mu bapfuye wowe bifata nko guhiga amaronko cyane njye n'ubushize naramubwiye nti wowe wa mugabo we uburyo wagiriye ishyari amakostime ya Pastor Theogene yuza kugira amahirwe mu ipfa ry'akabare wambika umurambo wari kumuhamba umutumburi cyangwa ukamuhamba na boxa yonyine
nyagasani mana yanjye urumva ngo ngiye ngo namusanze mu giterane ngo ngo yambaye costume nziza ngo mu modoka urumva umuramba yari kwambika iyo costume kandi nawe yirarikiye ntago bibaho yari kumushyingura yambaye ubusa niyo mpamvu mwita mugabo mbwa Emmanuel ako ngo hari abantu bagiye bahuyihisa ngo ra mugabo ngo mwari muziranye ngo n'ukuno ngo mwibetaga gutya ngo kaka ngo aga kuvuga ngo naryamanye n'imbwa rero ya ibyo ntago byabaye ariko mwarasangira ibyo byarabaye kuri no ncuro nabihakana kuko nimbwa ibyo kose byavugwa ko ngo mwari muno mu rukundo oya ntago twari turi mu rukundo twarasangiraga bisanzwe ehe uriya mugabo rusha n'ubushobozi bwe buri hasi niyo nitekeraga isombira imintorye arayimvumbaga afise ibyo bintu se bibaho sindi kubikubwira ka aka ibyo bintu bibaho uriya mugabo twarasangiye voka kumvange arayiriye isombira imintorye urumva uriya mugabo ashobora no kumara meza biratararya n'inyama kubwiza ukuri nese bako bavuga ngo afite umuryango ngo afite famiye nibyo njewe rero reka nkubwire buri yabari abakozi b'Imana mwabonye nako ingirwa abakozi b'Imana ndeka gusebya umurimo w'Imana nukuvuga ngo ni ba bantu bigira inzererezi bagata imiryango yabo bakaza gukora ayo marorerwa mu mpande buriya mugabo ngiye muzaba muri ghetto niba afite umugore simbizi kuko ntago nakishingira kugaburira umugore we n'abana be ngo nawe ubwe mugaburire nge mugaburira nk'umuntu w'ingegero udafite icyo afite nkamufasha tugasangira ukurumva niba mba muri gato naba muri gato kuba namuha ibiryo n'ubundi ntabimuhaye nabimena kuko ikigari nta n'ingurube zihaba ngo twanabigaburira ingurube nzibura mu rwego rwo kwirinda kubimena rero ndabimuha weho urabimfata ukabimuha ukurumva n'ubundi yita umukozi w'Imana iyo adakora buriya bugoryi bwose yakoze nari nzi ko ari umukozi w'Imana we mwahuye akubwira ko ari umuvugabutumwa njyewe nyine nari nzi ko ari umukozi w'Imana ni kwa kundi ubundi abakristo aba babita bakira nge nsigaye mbura n'izina mbavuga buriye bari abantu biyita abakristo nyine bagira defo yo kukubwira ngo mu nzu y'Imana turi abakozi b'Imana ariko hanze turi abantu kuko turi inyama n'amaraso kandi duhumeka umwuka nk'uwawe ntuzatinye kuryamana nawe kuko urugingo rudakora rurwara umugese ngo n'ibiryo bitaririho biragaga ibyo biturutse mu kanwa k'umukozi w'Imana nambwira ko ibiryo n'intabirya bigaga ntabwo nzanga kubirya kandi nzi ko biri bugage nambwira ko urugingo rudakora rurwara umugese sinzabura gusambana kandi nzi ko urwo rugingo Imana yarumpaye ngo ndukoreshe mu gihe mbibwiwe n'umukozi w'Imana baratuyobya muri make reka mbabwire nibashaka ukuntu bivangura abakozi b'Imana bajye ku ruhande abakozi ba shitani bajye ku ruhande bareka kuguma kutuvanga muri make ese araza akambwira ngo Imana yaravuze ngo ntitukajye dukora tuzajya tugaburirwa habatambye niko abahanuzi bo hambere babagaho urumva akanga kugaburira umukozi w'Imana kandi adakora ntabwo bishoboka rero bigize inzererezi bigira imbobo muri Kigali baza kuba mu mazu y'abantu ngo barahanura ngo harimo abashitani akaza agahanura amashitani mu nzu yawe ngo nutamera umuntu araza agaturuka iyo za ruhengera akaza kuri shidigi muri Kigali yarangiza akaza agasanga umuntu yifitiye inzu ze atuba afite abantu bamukodeshereza yarangiza akavuga ngo hey ngo ri ngo tutaravera kire tandoye novo ngo mvuka Imana ivuganye nanjye ngo nutamereza umuryango umwe ngo muri iki gipangu cyawe ngo Imana irambwiye ngo ushyizemo umweyo ngo bapange bose ngo baragiye kumbe amafaranga afite kwishyura inzu akeneye kuba mu nzu y'ubuntu ibyo nibyo duhaze niyo mpamvu nkubwira ngo ribiri kunkorera ibintu byiza muri ino minsi asi ibyo bintu umukozi w'Imana yarabivugaga yarabikoraga umva ye urumva ndi kuvuga ibintu ntazi nyine muri make urumva njye ndi kuvuga ibintu ntazi ushobora kuba ubizi ariko bitandukanye n'ibyo uri kuvuga ubu ibintu ndi kukubwira byose ibintu ndi kukubwira byose ni ukuri kuzuye muri bano biyita abakozi b'Imana biri kubaho abakozi b'Imana bari kwishyura inzu muri Kigali bace araza ngo ngiye kugusengera ngo barakuroze ngo niyo mpamvu iyo ndaya bingana gutyo kandi wenda n'Imana yakwitereho izo nyama ngo nurushwima ngo barukuroze ngo senga Imana ngo bigende bityo ngiye niyamye abantu bamanurira amafuti akazongera kugira imbwa ingaruka mu maso ngo ije ngo kumanura ngo mimi ngo ubiki ngo nuzabona umugabo reba Noheli yaranshutse turaryamana arambwira ngo agiye kunshakira umugabo ngo wo mu diaspora none ejo bundi yanteye inda ubu nimbi mubwira ngo Noheli wanteye inda uzasanga yabihakanye ibyo bintu si rushuwa neza ko Noheli yaguteye inda ahubwo ikosa nkoze nuko mbivugiye kuri kamera niryo kosa wenda nkoze ariko reka nkubwize ukuri nyasha uzaba wumva intambara izaba hagati yanjye na Noheli ibyo bintu wabihagararaho ko Noheli yaguteye umva noneho nkubwire njyewe nabihagararaho kandi hubwo nzamuzana nawe akaza kubyemeza ko yayinteye nasuze ngo nzabyihererana uri seriye ko ufite inda ya Noheli nkubwire ntabwo nzongera kurera umwana njyenyine
ahubwo noheri buri abugo ryarimo ngo asiyango gusezerana nanga ibice nave mu byari maze tujye mu murenge tubane kuko inda ntwite niye none siko ari ikiganiro heruka gukora uvuga ko noheri ari imbwa ari iki nta kintu afite ntago warutari wamenya ko wasamye ndaye njewe nago nari nakabimenye ariko kandi kuba ari imbwa nubundi ni imbwa no kubyarana ni imbwa bibaho no kuribwa ni imbwa bibaho urumva nese ahatakabaye imbwa reka nkubwire iyo umuntu ibyo yakoze arabizi ko yabikoze arabizi ko nta no kwikingira kwabayeho nta no kumbaza ngo ibintu tumaze imitsi dukora bimeze bite none hora ari kigusetsa n'ikimwe umuntu na mama gani noheri wanteye nda uzumfuna zigurutse azishyira ku ruhande ngo he ngo rekareka ngo umukozi w'Imana wo nyango profete arabyukura bagirane mu mashuka sibyo birabara he asi koko ubwo si ugusebanya uramuntu wegeze aze tubane urumva ukuboko kuragoraye niba hari umuntu wagorowe mimimbamo aza tujye mu murenge nk'umumanikirana wa kumanike ubugo rya genda mabuhagarike nimba atari tayari se gushakana nawe niba atari tayari gushakana nanjye urakora iki wowe ehe ubwo ari byiza cyane iyo nkuru ni n'ubwambere nyumva ndagukunda rib muri no minsi rero iyo nkuru ni n'ubwambere nyumva natangiye nkubwira ngo rib iri kunkorera utuntu twiza iyo nkuru ngene n'ubwambere nyumvishe kabisa nanjye ndacitswe nago byari ngombwa ko nyikubwira ariko impamvu mbivuze ndagira ngo uzamumfashe uriya mugabo akunda gukora amakosa menshi akayahakana so ibyo ngibyo tuzagira igihe cyo kubigarukaho ese wowe urabona kuba uriya mugabo wavuze ngo yanyweye amaraso y'inzahuke yarafunzwe byari bikwiye cyangwa hari ubundi buryo bundi yari kuganirizwamo bundi busanzwe ni ukuvuga ngo uriya mugabo gufungwa byari bikwiye ahubwo ikintu nakibaza ni kimwe afungiwe muri gereza irimo abandi bantu cyangwa afungiwe mu bitaro by'ababana n'ububuga bw'umuga bwo mu mutwe oya ashobora kuba ubundi gufungwa biratandukanye ashobora kuba afungiwe muri gereza bisanzwe cyangwa se akaba afungiwe mu kigo cy'ababana n'ubumuga bwo mu mutwe ibyo se birashoboka gute none se kwa n'ubundi se ubona ari muzima bakaba bamufashe nk'umusazi se none se ubundi se umusazi nyine umuntu utari umusazi ni ubutaka bw'ubugande bwanyweye amaraso ya Pastor Theogene basi se n'urushije ngo mvuge ngo yarayanyunguse wenda da turabizi ko twese Pastor Theogene yakoze impanuka yego byanze bikunze niba amaraso yaranavuye yaba yaraviriye ku butaka bwo hasi sibyo keretse niba ari urushishi cyangwa se ari isazi ayo maraso akaba yari ari gase ku butaka cyangwa se akaba yarabaye ikimonyo mu buryo bw'abadayimoni be akaba yari ari umurambo we basi ari mwirimbi nyagasani ariko ibyo kubeshya ngo ngewe ngo nanyunyuje amaraso ye ibyo bintu ntabwo bibaho ntibizigera binabaho ariko si ubona biriya bintu bitaragize uriya muntu akwiye gufungwa byarangiza akavuzwa basanga ari muzima agakatirwa cyane hanjye mimi ndamutse mbaye umuyobozi niwo mwanzuro namufatira none bivuze ngo ibyo bakoze byari bikwiye we ko yaje avuga ngo ngari gushyira ubwo amya hanze ngo kugira ngo abe umukozi w'Imana wa nyawe ngo bigende gute umukozi w'Imana wa nyawe ahubwo umukozi w'amadayimoni uriya na shitani impamya ko itamwemera ko shitani ntabwo yemera ibigo ry'inka biriya agasane uriya na shitani n'ukuri ko Imana ahubwo azabura iby'isabure n'iby'ijuru ahagame hagati amere nk'ururimi mu kanwa k'umuntu agasane ni ibintu byagize igikomere kinini ku muryango wa Pastor Theogene ntabwo byabura ahubwo bakomeze kwihangana ndagira ngo basugire amagambo y'ihumure ubwira uriya muryango ugire n'inama watanga ku bantu bakeneye kwamamara bakoresheje buriya buryo cyangwa se n'ubundi buryo bundi butari bwiza ubundi dusoza ikiganiro cyacu ya ni ukuvuga ngo asiya madame Pastor Theogene ukomeze ushikame kandi ukomere mu mwami Yesu umuryango wa Pastor Theogene muri rusange ndababwira ngo mukomere mutuze iyo urugamba rwakaze abademoni batangiye gusaza imigeri nuko ibisubizo nabyo biba biri mu nzira biri kuza uriya ntabaca intege kuko abanyarwanda n'abandi bantu bari ku mpande turabashyigikiye tubari inyuma kandi tuzi ukuri tuzi ko Imana mu gihe cyayo icyura umuntu wayo isaha yagennye yego ko agomba kumara mu isi igeze arataha ya ntabwo twemeranwa n'uriya mugabo mbwa Emmanuel ko ibyo yavuze ari ukuri ni ibitabapfu yaravuze muri make yego yaravuze ni ukuvuga ngo twebwe tubari inyuma mukomeze kwihangana kubwo umuntu wanyu mwabuze
natwe turihanganye kuko nuwacu amasengesho menshi yatubeshagaho naye yararimo buriya ntago umukubura umuntu uri umuryango natwe nk'abantu turi mwisi iyo tubuze umukozi w'Imana yego ibisubizo byacu biradindira kuko buriya hari amajoro yaraye ari gusenga iyo yasengaga yasengeraga abantu bose ababi nabeza abanyabyaha n'abakirisitu niba yarabwiyirizaga nge nkarya nkananywa nkasinda umubiri wanje yabaga ari kusengera amasengesho ye mbese harawe dukwera nawe yadushyize yego akaba ari nayo mpamvu mba mpagaze ndi kuvuga ukugutya nanarakaye cyane ntabwo byakabaye ngombwa ko ndakara tugiye mu buryo bw'umubiri kubera ko Pastor Theogene ntabwo ari umunyamuryango wanjye ariko ni umunyamuryango wanjye mu buryo bw'umubiri n'amaraso kuko twese tuvuka ku muntu umwe ariwe Kristo Yesu yego mbwira mugabo mbwa Emmanuel n'abagenzi be bose bafite ubugoryi nk'ubwo afite yego ntabwo kuzamuka ari ugufata umuntu ngo umwandagaze umushyira ari upfe nawe ugira uti urumva yego byibura n'ukenana no kwandagaza umuntu ntugashakire indamu mu bantu bapfuye wo kabyara fata nyashya mubwira uti nyashya narakubonye uri umunyabyaha ibi n'ibi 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 warigaragaye kubisa umuntu waranamwishe nyashya na waza gusubize kuko afite ururimi rwo kuvugana nawe cyane ya ufata undi muntu n'ushaka kujya hehe kwa badumba kwa Yehova n'ushaka kuzavuga uti mimi ndakuzurinda yawasambaniye mu muhanda n'ushaka uzabaye ko nasambaniye muri gare ya Nyabugogo ariko mvuge mpari mfite uko ndi bugusubize ariko umuntu witahiye wagiye mu ijuru tuzi neza nk'umukiranutsi uburinda wo kujya kumusiga icyasha so mimi ndagushimiye cyane nizere ko n'ubutani tugutumira cyangwa se nitugukenera uzazuka tuganiriza ngiye ndahari ganyo yego Simon gumugisha rero tsengera cyangwa se nsabira neza n'umuntu wese dukurikiranye ufite ibibazo bigiye bitandukanye ndetse nihanganisha n'umuryango wa Pastor Theogene washinyaguriwe ndetse n'umuryango w'ura mugabo Emmanuel ntago bo ubwabo bari bazi ko umuntu ashobora gutinyuka agakora ibintu nka biriya rero Imana nimvuga ngo ni mugabo mbwa nimvuga ngo bamupfushije bamuhagaritse uzavuga ngo mimi ndatukana hari ibintu batagutukana uriya mugabo yapfuye ahagaze pe niba mujyane bamuvuze bamenye niba nta kibazo niba hari bro yafungutse mu bwonko adusaba inkunga nabwo tumuvuze cyangwa se umuryango w'umuvuze hari kareke kuza kwamamarira mu bantu bitahiye Imana so rero ndagushimiye cyane n'umuntu wese wari udukurikiranye Imana ibampere umugisha. Ntabwo cyakuzongera no kuvuga kuri uyu mugabo. Ciao ciao.